watubwiye ko tuye muri etage ariko natubwiye ko ari yawe cyangwa atari yawe ariko ngicyo mboneye ahangaha nge nuko mbonye imana igahubwa igihugu iguha ibyangombwa bya etage byawe apana y'abandi icya gatatu nuko koma mashyi bingana nuko imana yamusuye hallelujah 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 oya nibiba ngombwa nushaka kuhaguruka yakoma uhagaze hallelujah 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 imana ishimwe hallelujah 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 umwanzuro mumvugira ngamene na cyane haleluya ndimo bagoba maze gufata umwanzuro Yesu ashimwe cyane amen eh nubundi yisirabaga nta kinya turabimenyereye Yesu ashimwe cyane ah ntihagira umuntu unyihagararo hano sibyo ngo ndebera ahantu cyangwa nanye ngo murebera ahantu kwese dukeneye ubutabazi bw'Imana uko turaha mvugira ngamene na cyane haleluya uramutse ukomeye wareka tukakubwira ibazo byacu kabikemura ariko nimba utabibasha yoroshye duhamagara ubasha kubikemura kugira ngo amena cyane nimba uri umunyacyubahiro ukaba utakemura ibibazo byanjye iyoroshye duhamagara uwabasha kubikemura kugira ngo amena cyane niyo mpamvu ntari bwivugo cyangwa nkuvugeho ahubwo ndavuga wa wundi wakemura ibibazo byacu byose haleluya kugira ngo amena cyane amen hari igihe tuba tumaze umuntu agasirimba akifunga ngo batandeba ngo batamvuga ngo bitagenda gutya reba kamera imwe byiresha tenyeshane kandi bose bakeneye hano ndi bwasame nabi 90% ariko noneho ngewe dore ndasamye ngaho ni mu bijyanye ariko mwijuru hari imana irengera mwijuru hari imana ikiza mwijuru hari imana igihindura inzandiko mwijuru hari imana igihindura inzandiko mwijuru hari imana igihindura inzandiko mvugira ngo amena cyane mongera cyane ngo amena hari ibintu byinshi bamaze igihe batuvuga reka natwe twivugeho Mvugira ngamena cyane. Haleluya. Mvugira ngamena cyane. Haleluya. Bamaze igihe bavuga ko turimbwa ariko reka twivuga ko turabagabo. Kuko dufite umucunguzi. Mvugira ngamena cyane. Mvugira ngamena cyane. Mvugira ngamena cyane. Haleluya. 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 Twirarire se cyangwa tubyemere. Mwijuru hari Imana. Mvugira ngamena cyane. Kandi amakuru maze kumenya. Mvugira ngamena cyane. Irareba ntago yerekwa kandi ibintu imana igiye kuza kugukorera nta muntu uri buze kubaza ngo bimeze bitya nawe uri buze kubaza ngo ukeneye iki imana izi icyo ukeneye imana izi icyo nkeneye imana izi ikibanza ntago ari umwanya wo kubwiriza imana niza kuduha umwanya turagaruka ariko nimo ndumva hari inzandiko zanditswe ariko hari n'izindi zizivuguruza mvugira ngo amena cyane hari inama abarozi bicaye bakugira bavuga ukuntu bizagenda ariko numvisha ijwi rimbwira ngo kuko imana itari kumwe nabo iraje ivuguruza iyo migambi yawe haleluya
vugira ngo amen atari eh mureke twere kwihagara naje gusanga abagabo bo mwisi yo biyamamaza kugira ngo babatore eh bambara n'imipiri y'amazina bamwe bakishanyaho namarange eh nange ro butuvugana ndi kuvuga umwami wacunguye niyo mpamvu ndi bugire gutya mvugira ngo amen atari eh ndamushima nushaka kuba nafite ibya mirenge ariko ndamushima ko ndiho vugira ngo amen atari ndamushima ko mumeka arabapfuye uyu munsi vugira ngo amen atari ndamushimira yuko ndahera hayo uko satana aravutagura ntago yashakaga ko tubahera hayo afite nibimenyetso afite nibyo yadushinjije bitubuza kugera hera ariko data aravuga ngo ibyo ntago myemeye hari jambo ryiza yabwiye satani kuri Yobu aravuga ngo ndakwemereye genda umukure habantu umukuru w'ubutunzi ariko kubugingo ntugere gute vugira ngo amen atari bwira satani ngo ntukoreho ongera umubwire ngo ntukoreho eh hari imigambi ari kugambira ngo nuzongera kujya hera ariko umubwire ngo nzajyayo ariko urimo urumva imana urimo urumva imana nahi nambara zo nizizashira bakubyariye mu ntambara ukurira mu ntambara ariko Yesu arazigutsindishiriza ngo akomeze ukazigaragara muri muzima vugira ngo amen atari amen ongera cyane ngo amen haleluya ariko wakongeye ugakomera imana amashyi Mana ibaho umugisha cyane mazina yanjye ni Habiyaremye Zakari ku bantu babashyitsi baje ari ubwa mbere cyangwa se benshi bamenyere kuri Bishop Gafaranga uyu duhagararanye bamwita Murava Anette ni madamu wanjye Mana imuho umugisha aramije neza cyane Mana imuho umugisha aramije neza cyane Mana imuho umugisha aramije neza cyane Mana imuho umugisha cyane namwe Imana ibaho umugisha kuko mwitabiriye kuza mu nzu y'Imana Yesu ashimwe cyane nabari online mwese Imana ibaho umugisha ko mwahisemo kumva hari icyo mukeneye kunguka muri hano muri no munsi kandi icyo mwaje mwifuza Imana ikibaye Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane eh bavuze ngo hari ikintu cyatwikurutse kandi burya ndakubwiza ukuri cyatwikurutse Yesu ashimwe cyane cyatwikurutse Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane sinzi munezero w'Imana ndimo ndumva nimbo nawe uri murahumva Yesu ashimwe cyane yo mvuga umunezero nago mvuga wa wundi utangwa naho uvuka ntago ari uwa costume ntago ariko bakuvuze neza ntago ariko wavuye mu rugo umuceri uhari ntago ariko wavuye mu rugo nta bibazo hoya Yesu ajya arenga ibyo bibazo byose agaha abana b'umunezero Yesu ashimwe cyane Yesu ajya agenda ndimo ndamwumva ajya ajya no mu rupfu agatangamo umunezero agatangamo ubuzima Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane ko mucari kugura igihundo twahugura nabwo tuvuga ko ari mesha naje mu mujyi wa Kigali nababwiye ko naje mu mujyi wa Kigali ndi umukozi wo mu rugo nureba ibindi bimusigaye mwima abakozi banyi friti mwima abakozi banyi birayi twe nibyo baduhaga kuko naje mu mujyi wa Kigali ikiro kibirayi kigura 10 indobano urigure 15 yindi mu bagabo bari ikiro kibirayi kigura 10 yo basigiraga 50 abana babaga bari burye nanjye nkarya muri 50 nta mugore wo mucyara wabyara ngavuge ngo bamwondoze isombe ukazi ko bari soromera ubuntu hago yavuga ngo munsoromera gasombe azi ko isombe ari ubuntu rimumereye nabi kuva sama kugeza na nubara byaranga gusaba isombe kuko naje gusanga satana kesha kunda kutwatakira mu bintu bisa nkaho tudafite tugatangira kuri twumva nitubibona ari cyo gitangaza ariko si cyo hagari cyo kandi umushumba agiye kudushyira mu agiye kudusengera Eh umuriro Mpamvu ndi gushishikara cyane muri bino bintu Fite ibindi bintu nge nashishikayemo Kandi byose sanga n'ubusa Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane Amen Yesu ashimwe cyane Amen Narashishikaye ina komedi ndashishikara ajya ndara nandika skributi
ibiti ndashishikara ariko nanjye narikoreraga mama sharire nakoraga ku giti cyane ndashishikara kwatumira abantu ngo tubasetse nta mwuka urimo bakuzura bakarenga nkamwe icuro munani ariko ngiye gushishikara mu mwami Imana niyo mpamvu ngiye kujya amagarara hano kuko nzi umwami nkorera kandi nkaba nzi uburyo areba nkaba nzi n'uburyo ahemba nta ruhare nzajya ngeramo kugira ngo bigende neza nzajya ngira urwanjye kugira ngo mbere ko uko Imana ishaka inkoresha ikishaka Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane kuko yuri muri systeme hari jambo atubwiye rikomeye ngo kwemera umwami ariko ukamwemerana nibye reka sabe muravaze hano agiye kundirimba indirimbo agiye kurimba iyo bita ndakwibutse amamvu yo kuririmba nabi nihanyagura kandi ubwo naba ntafite iyerekwa ubungubu nta nubwo nasengera ngo menye kuririmba cyane si ngombwa numvishe igihe cyo kuririmba kigeze si umufasha wanjye se agomba kuza tukaririmba Yesu ashimwe cyane wino hano udukamere cyane mpamvu undi mu Banyarwanda ni umuhanga aravuze ngo utaranigwa garamye ngagira ngo iki wari kuguhuza na Yobu ari kwishimisha urujyo wari kuguhuza na Yobu bari kumubwira ngo abana be bose beza barapfuye wari kuguhuza na Yobu amanutse ku buriri agiye kwishimisha urujyo ntabwo wari kumva aho hantu hari Imana ariko nyamara hari Imana mvugira ngo amena cyane sinzi ibintu uri kurwana nabyo kuko nanjye utazi ibyo ndi kurwana nabyo rimwe na rimwe hari igihe tubyitirira abadayimoni ku buryo hari situasiyo ugeramo kubwira abantu ko uri umukozi w'Imana bikakunanira ejo bundi narababwiye ngo ni gute wajya imbere y'umuntu uri mu mwenda w'inzu ukamubwira ngo no nkubwira Imana kurindira yaryamye akaba ari buta igute wagenda ukabwira umuntu wo kuri botique kuza Imana ari wowe utonda umurongo umuntu uje nyuma akagutanga waje mbere utegereje ngo bagukope kuko buryo umuntu ukopa ntabwo kopa ntagavuga cyane hari situasiyo tugeramo satana akayituboneramo neza natwe tukayiyumvamo ariko ndagira ngo umenyeshe ngo wirirane ibiryo mu kanwa iyakurinze kuko satani buriya hari ahantu atajya agera Yesu ashimwe cyane hari ibanga atajya ageramo hari ukuntu kurebera ahantu hari ukuntu kuvugira ahantu ariko atari kureba ahandi hantu uri gutegurirwa ashobora kuba zinzara ririmo kurya nona ariko atazi uburyo ugiye kurya ejo satani ajya agira ububasha bwo kubona uburyo wambaye ubusaka kumwaza ariko ntagajya agira uburyo ntagajya abasha kugira ubwo ntagajya muri sisiteme muri sisiteme
Thank you.
ntacyashobora kudutandukanya nawe mwami amagambo nimwe yashobora ha business kunanya ha burwayi mwami mana n'umukunzi wanjye nahi ntambara ari nyinshi nahi bitugo zari byinshi naho burwayi bwaba bwinshi naho gutotezwa kwaba kunanya ariko nta kizadutanya na nabyano nabisa byasananya na Yesu nabyano habyano nabisa handi bisaza byasananya n'urukundo rwawe byasananya n'ubuntu bwawe mwana nabyano habyano nabisa handi bizaza hazaza byasananya na Yesu nakuba Chakaviri, didimbabasi. It's a
Amen. Hallelujah. Amen. Ubundi sinakunda gufata umwanya ungana gutya ahagaze ariko ndabikomeza paka numvise uko nshaka ko bimena kubera ko tugiye kumva paka Tuzabana Tuzabana nawe mami mana we Tuzabana nawe mami mana Mubirori byiza wateguye Tuzabana nawe mami mana Mumbabarire mbamanure kubera yuko Narinze mumbabarire mbamanure mo gato ntabwo akenshi ntabwo tubikora kubera pressure ariko Imana ishimwe ko mushumba ari by'Imana yamuhishuriye umuntu wese uri hano azicya ashaka ariko Imana ishimwe ko Satani atadutsikamira mu izina rya Yesu Kristo kuko twamenye amakuru ntabwo turi bumuhe uburenganzira mu izina rya Yesu Kristo nukuri bana bakozi b'Imana ndayiba hanumvise arantu byageze nabibonye nanjye amen Satani arimo ararwana cyane. Haleluya! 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 Pastor yigeze kutubwira ngo unimba ushoboye kurwana ngo ino turwanane ariko utabishoboye nta kibazo. Ubwo narimbuze ngo nyine turwanane. Amen. Dokasari hari inshuti yanjye hano y'umuririmbyi kandi Pastor Bushize arambwiye ngo tuzaririmbane ndashaka ko tuturito hari ibintu numva nshaka kugira ngo mu birori oya zamuka muri note Nidusirimba
Harimani je gutabara.
manuri mana manuri mana manuru wera manuri mana manuru wera manuri mana manuri mana uri mani chiza uri mani hanagura mare uri mana manuri mana manuri mana manuru wera manuri data manuru mubyeyi manuri mana manuru mana manuri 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 akomeye we manuri mana manuru wera manuri mana na undi wanye nawe uri mana yihariye